Abakurikiye Kamukama TV Rwanda ndabashubije, mwiriwe neza, muri amahoro. Nitwa Kamukama kuri Kamukama TV Rwanda. Maze iminsi nganira n'abantu benshi cyane, bituma nshaka ko tuganira kuri kino kiganiro. Hari abantu bajya bakora ikintu, sinzi niba bagikora babizi cyangwa bagikora batabizi, ntabwo mbizi. Ariko hari abantu bajya bita Yesu Imana, bakavuga ngo Yesu ni Imana. Yesu ni Imana, bakabisubiramo kenshi. Aha ngo Yesu Mana yacu, Yesu Mana yacu. Nagira ngo muri aka video k'iminota mike mbwira abantu ko Yesu atari Imana. Imana iri ukwayo na Yesu ari ukwayo. Ngiye kubisobanura nifashishije Bibiliya, kubera ko mu itorero rya Kristo nta handi dushakira ibisubizo by'ibibazo twibaza, ni muri Bibiliya. Muri Yohana igice cya 17 umurongo wa 3, aya ni amagambo Yesu ubwe yivugiye. Aravuga ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari we Mana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Aha ngaha Yesu ubwe niwe wabyivugiye. Aravuga ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho. Cya mbere, ko bakumenya ko ari we Mana y'ukuri yonyine. Icya kabiri, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Hano muri Yohana 17:3 duhise tubona ngo hari Imana imwe y'ukuri yonyine, hakaba n'uwo yatumye ari we Yesu Kristo. Ni ibintu bibiri kandi bitandukanye. Hari Imana imwe y'ukuri, hari n'uwo yatumye ari we Yesu Kristo. Bantu rero, bantu bitiranya bakavuga ko Yesu ari Imana, mubyihane. Dukomeje gato muri Yohana 11 umurongo wa 41 kugera kuri 42, nanone tubona Yesu ajya kuzura Lazaro. Bibiliya iravuze ngo nuko bakuraho igitare, Yesu arararama aravuga ati, Data, ndagushimiye ko unyumvise. Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari we wanyu. Yohana 11:41-42, Lazaro yapfuye, Yesu ajyayo agiye kumuzura. Bamaze gukuraho igitare, arararama. Amaze kurararama, uraramye abareba mu ijuru, arangije aravuga ati, Data, ndagushimiye ko unyumvise. Aha harimo ibintu bibiri. Hari Data babwira, hari na Yesu Kristo urimo kuvuga. Yesu ntabwo ari Imana, ko nawe ubwo aravuga ngo yarararamye. Bibiliya avuga ngo ararama, aravuga ngo Data, ndagushimiye ko unyumvise ubwanjye, nari nzi ko usanzwe unyumva. Yesu nawe yasengaga Imana. Yesu ntabwo ari Imana, ntabwo yisengaga, yarasengaga. Avuga ati, nsanzwe nzi ko unyumva, ariko mbivugiye kubw'abangose nabamenye ko ari wowe wanyu. Hari uwatumye, hari n'uwatumwe. Uwatumye ni Data ari we Mana, uwatumwe ni Yesu Kristo umwana wayo. Dusomye kuri Yohana 14 umurongo wa 6 aratubwira ngo iki? Aya ni amagambo Yesu ubwe yivugiye. Yaravuze ngo Yesu aramubwira ati, nijye nzira n'ukuri n'ubugingo, nawe ujya kwa Data namujyanye. Ni jyewe nzira n'ukuri n'ubugingo. Arimo arivuga, ariko arangije aravuga ngo nawe ujya kwa Data namujyanye. Harimo we Yesu Kristo, harimo n'Imana ariyo yita Data, kandi natwe dukwiye guhora twita Data. Bantu bavuga ngo Yesu ni Imana, mubisoma he? Ubwo atarigeze abivuga. Katurebe itandukano ritoya hagati y'Imana na Yesu. Mu Baroma igice cya 1 umurongo 23 haratubwira ngo maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa. Ubwiza bw'Imana idapfa. Bibiliya hano mu gitabo cy'Abaroma igice cya 1 umurongo 23 niko Pawulo yandikiye Abaroma bihamya ngo ubwiza bw'Imana idapfa. Ni ukuvuga ngo Imana yacu ntabwo ipfa.
cya mbere ntabwo ipfa, Imana ntabwo ipfa, ntibishoboka ko Imana ipfa. Ariko tugiye kureba ko Yesu yigeze gupfaho. Muri Luka 23:46 tugenda iki? Yesu avuga ijwi rirenga ati, data mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye. Amaze kuvuga atyo umwuka urahera. Mu Kinyarwanda iyo bavuze ngo umwuka urahera nta kindi bivuze ngo arapfa. Yesu yari umuntu arapfa, Imana iramuzura, ariko Imana ntabwo ijya ipfa. Imana ntabwo ijya ipfa. Bavandimwe rero, nshuti zanjye, madini twakuriyemo atadusobanurira neza, adatandukanya Yesu n'Imana. Ugasanga umuntu ari mu rusengero aravuga ngo Yesu Mana yanjye, akasanga avuga ngo Imana yacu Yesu. Imana ni data, Yesu n'umwana wayo baratandukanye, n'ububasha bwabo buratandukanye. Imana ni igipfa, Yesu yarapfuye, Uwiteka Imana iramuzura. Ndetse Yesu igihe yasengaga, igihe cyose yasengaga data, ntabwo yisengaga. Nizere ko hari icyo dufatanyije gusobanukirwa bakurikiye ino video. Mvuge ngo Imana ibahereze umugisha, kandi tuzakomeza kuganira n'ibindi kuri Kamukama TV Rwanda.